karwagihuta kagahuta ni gatoya nawe ni karyana mbashaka nyo shani ni imbwa ziwanyu reka nkubaze cya gitwara kera ari ikintu bavugaga ngo ari ndabyibuka kera iwacu ngo ni bishop ngo cyagiki numene binyuze mu matwi cyane byihuta cyagiki umva muze yamanga numeze cyagiki umva uretse gato kubeshya uri umugabo uhagaze ufite ubwanwa ufite incyakwa ukagira ubwanwa budasobanutse ukajya yanayo ukajya binabasha kugendera vugisha ukuri Imana yakuremanye gahunda ko ukuri ntabwo yakuremanye gahunda ko niba ushaka kubeshya ajya kwa Satani utandakaza ko nganje kwa sorry utagira gute ariko kanyo bakure ubundi upima ibiro bingahe rakara ariko uretse gato kucyuretse gato kucyutuma kanyombya yikarakasa nkaho urakara wakoze uzi nuko cyo nkora cyese ndi umuhanzi none se kanyombya ntabwo uri umuhanzi iriya Sara wayivanye iriya filime wagira ngo ni niyo nkuru ari kujya kuri kabisa wetoka urumva reka mbwiye yewe Yes, reka tongere tugaze kureba X large visa kumeze fresh kabisa. Gahunda zitandukanye uri kugenda ukora twizere ko zose zimeze bien sana. Nkuko bisanzwe ni episode. Uyu munsi tukaba twaje kuganira n'abagabo babiri hano kabisa. Ubushize twaraganiriye abantu benshi cyane baratubwira bati bakore part 2. Cyangwa se twongere tubahuze ubwa kabiri baganire kuko abantu bararyohewe cyane mugabo. Mwararyohewe. Ubu ngubu tugiye kuba tuganira nabo turebe ukuntu byifasha. Akabizwa Kanyombya Kanyombino ari kumwe na Gafaranga cyangwa se Gefranga, aba bombi Bishop Gafaranga nari ngukuyeho ipeti. Ubushize baraganiriye birangira bibaye box hagati yabo ntabwo bigeze bumvikana, ariko this time mbere yuko tujya kuri cameras babanje kuganira baravuga bati noneho tugiye kuba dukora ikiganiro twumvikana ibintu bigende neza cyane. Agata ngaho mbere ya byose urabizi ko mba nakoze sanitization sanitizinze ni microphone yindi tukabanza tukayigira neza kabisa kugira ngo nituza kuza kuzitanga ibintu bigeze kugenda neza cyane. Hanyuma nkuko bisanzwe straight away kuri abana bajyamba babiri biteguye bameze fresh kabisa ubundi ibintu bigende neza cyane 5 kuri 5. Hanyuma Kanyombya Kanyombino tunaweza kukarabya urebye rero ibihe urareba ko ibihe ari bibi nubwo dufite metero imwe hagati yanjye nawe na hagati ya Bishop Gafaranga usibye ko iyo Bishop turibuze kwiganiraho dushaka kugira ngo turebe iyo Bishop bayibanye ibyo ari byose ni umwanya noneho wacu turongeye turabonanye kugira ngo dushobore gufasha dufashe Manibu mu mikorere ye nawe ngufashe dufatanye turebe ukuntu twazamura urubyiruko natwe tugufashe zamura mumfasha nanjye cyane ko muri kuvuze kumfasha afite Sara nabava kure nanjye nkaba mfite Buhahara muri YouTube Kanyombya official. Ariko byo byose nawe ngira ngo niba atari Kanyombya official ufite Buhahara ufite kuri Bishop Gafaranga afite Sara na bava kure. Ariko reka mubaze Buhahara na bava kure ko numva izo filime zanyu zishobora kuba zifite amazina harimo oya umuntu Buhahara kuzana Buhahara mu bintu urabizi kuva kure nanone urabizi kubera iki utayise ngo sinzi. Okay, en dépit de définition je kuvuga kubiri Sara urumva ko Sara yari umugore wande yari umugore wa Ibrahimu nuvuga ngo Sara rero Sara nawe afite kuntu yiswe ngiye ntabwo nigeze mu Bahebroniyo ngiye nangwa mu Bayahudi ariko Sara uziko nawe yarigize ibibazo byo kubyara amara imyaka atabyaye aza kubyara ku bushobozi bw'Imana. Ibyo byose rero turabikurikirana tugasanga Sara akwiriye kubyara nyakubyara ariko twaye kureba nawe ngo bava kure amazina mu Rwanda umutoka mbari bakuriyemo barimo mbazi nseka mbaye data we ngo nseka mbabaye ukajya kumva undi ngo bangurije yankurije gukurira se Imana gukuriza yankurije hanyuma nayo Ubuhahara se urabuvuga wiki nakubwira amazina sinabibugigira nayo bugigira nayo indambi ariko nyine nge nkurikije aragiye ukajya nturanye nabo keke jardin de no yareka amazina tuyareka utaza kuza kugira ngo this one the bad names
from your father or your mother, your family. ngo sakora iki Sokoreke. Sokoreki. Sokoreke cyo ni ikiganda. Sokoreke. akwita nabi So nta kwanga kwita nabi. Nukuvuga ngo yakwanga akwita nabi kubera iki? Yaba yarwaye na nyoko yewe. Tuzakura turembye. Kubera iki? Kubera ko umugore yamukubise. Ibintu by'amazina. alright Gafaranga umeze fresh urebeye inyuma turashima Imana ibindi bibazo aba ari ibisanzwe. Kanyombino wongeye kongera kumubona sasa banamubonye ariko ndumva hari imbaraga zirimo ziragenda zinkurura zisaba gusengera Kanyombya. Sasa ndakwiyamye 100%. Mbanje kumenya ko tuva indimu. Mbwira uriya mukecuru. Mubwira nti ndakubonye. Ndakwiyamye. Uje ayo masengesho yawe uzajya yajyana hirya mu gendo yagurisha. Ngewe nta masengesho nashaka. Ahubwo wowe pfukama hano nangu uryame nangu garame ngusengere. Kuko ngewe mfite ifashanyo y'Imana. Imana yaramfashije. Wahise ubibona? N'ubundi hari ikintu bita hari imbaraga zitajya zibangikanwa n'izindi. ariko ubu unakatala amasengesho Ni isengere ngewe nangwa asengera bene we nangwa abana. None Kanyombya nasaba gusengera bene wacu arimo. Busasa nasengera ivatiri. Nangwa asenge bayigure. Isengere igira itese. Isengere bayigure kuko ntago ngurisha. Iri ku isoko. Ndabizi wamaze kwimbira ngewe ntago ngewe shobora kwirirwa mbeshya abantu. Iri ku isoko ushaka kwigura uze baguhende mu. Ni nziza ntabwo icyo ibaga ari icyo yibagiwe ntabwo nshaka kwibagirwa kuko ayise ku isoko maze kumenya amabanga yayo igiciro yanze kukimbwira kugira ngo tumenye uko nagenda nk'abakomisiyoneri kubera iki ubuhahara ngo asengera abakiriya baboneke abakiriya baboneke asengirwa aya Kanyombya nagusengera abampomba kuko hari imbaraga mbona nkwiye kukwambura hari izindi ngomba hari ahantu ngomba kugukura unyambura imbaraga hari ibintu ngomba kugukura nkagushyira hanze ubuze kunyambura imbaraga zanjye ziba mu musatsi zikagera mu mutwe zikagera mu bwonko zikamanuka mu muhogo zikagenda zikamanuka no mu mara wanyambura nambura mara urisiga ibintu Kanyombya uretse gato umeneye ibanga nanjye reka nkubaze ufite imyaka ingahe imyaka yageze mu myaka yes urashaka kungaburira se ndakubaza izuba ryaravuye twarahunitse imyaka irahari ibigori birahari ibishyimbo birahari ibijumba byo biragenda bihonga kubera izuba imvura igiye kugwa ubusura amaze imyaka ngena hari ibintu bibiri bituma abantu batavuga imyaka umva imyaka ushaka kumbaza ndayizi ni inzara yawe ushaka gutuma umbaza imyaka ngewe icyo ngiye kubwira nuko imyaka ndahingisha sinigeze mpinga ngiye mfata isuka mpinge jamais kwa jina age yawe none c'est l'âge de la pierre taillée ou bien l'âge de la pierre polie sinzi manga me demander l'âge c'est normal mais là, je suis de l'âge de la pierre taillée cyo nzi cyo nuko ukiri umujene urubyiruko umva none ariko ubundi uri kumushyeshyenga kugira hari ikintu ntabwo ndi bugushyeshyenga uri mwene wacu kanyura shaje umva tangiye kunyinginga ibyo nibyo nanga ntabwo ari kugushyeshyenga oya Gafaranga nuko Kanyombya ntago bundi imyaka uko imeze kose nuko wenda urabona ari ukuntu umuntu arya neza cyangwa se agakura neza wamureba ukagira ngo arakuze ari mu bariye neza nabi neza kuki ariko kuki hari ibintu abantu bamwe bagaragaza hano turi mu gihugu cyacu ukagaragaza inda cyane mukaririmba inda ukajya kumva umuntu ngo ibi yarariye cyane afite ibiryo wariye cyane se ni pompe no gupompa inda kugira ngo atumbe nawe agaragaza ngo urabyibushye ikibazo cy'imyaka kireke mubwira icyo wari ushaka kumubwira none se uramudikita nashaka y'imbere ya Kanyombya kigaragara mubwiye je suis de l'âge de la pierre taillée l'âge de la pierre polie niba tabizi ibyo ngibyo bambwira imbisobanuro Pierre taillée le pierre taillée c'est quelque chose de l'art kuko ndi artiste ngiye mvuga ibyo bintu bya artisanat c'est l'âge de la pierre polie donc la Jay Polly ibyo subiza gute yamaye Jay Polly Kanyombya ko bari imyaka uyihorere kuko ariko ntusengere kuko ayo masengesho yawe ashobora kuzana ibindi nangwa agahanura horizon nangwa akazana ibindi bintu amasengesho se wakwisengera imbere wowe uri muzima yose Kanyombya wipfukame wisengera Kanyombya ubona uri muzima ku buryo ushobora gusengera nangwa se n'umuntu muzima usenga ambaze de quoi ubivanye Kanyombya aha dore ibyo tujya dupfa nimara kumugarika hasi nawe ngakubita ubwumi hano umuntu azaganya uzi ikintu nyoga ngwira ari umugaye naciye kandi gusubiriremo igihugu kidakubita abasaza kiba kidafite abasore ahubwo reka nkukira umugani nari ngiye kuvuga neza ngiye kuvuga mu ntuza muri keno yanjye
igihugu kitakubita imbwa cyorora imisega ntabwo azi umugani nayo kidakubita abasaza kiba kitagira iki kitagira abakuru abasore noneho abasaza bagiye kuba imisega umugani nyawo baravuga ati igihugu kitakubita imbwa cyorora imisega koko kandi narawugize umusirimu nge uwo nuwo nahimbye nushaka uzawunyitirire urumva igihugu kidakubita abasaza kiba kidafite abasore kiba kitagira abayempoli kuko ntabwo nakumenyesha yuko nta musaza igihugu kidakubita abasaza kiba kitagira ikinyabupfura ngaho ikintu warumborije imyaka ni icy'ubundi Kanyombya impamvu nkunda kubibona ari kubirwanira ahantu mu mateleviziyo menshi abayobozi by'imyaka nkunda rimara ry'iminwa kandi naje kugenzura asanga hari ibintu bibiri bituma abantu batavuga imyaka yabo icyambere iki icyambere n'amajide twigeze no kukiganira n'umugabo bita Majide Black icyambere no gusanga imyaka ufite itari buze guhura itonde wimvugiramo mise urumva Imana yaduhaye ijambo wimvugiramo niko ndakwaza Amagide Black ni ibiki umuhanzi ndumva Black ni iki yari urumva ni umuhanzi nemera cyane amaji kugira ngo nako Kanyombya muzi ko aramuzi arimo arajya nibagirwa ibyo ashaka kumubaza ariko umva ameze fresh icyambere hari umuntu abafite iyo bwoba bw'imyaka afite n'ibikorwa yakoze ugasanga ntibihura icyo ni icyambere ikindi cyakabiri ushaka gusanga ukuze utarashaka utarabyara yego ukatinya kuvuga imyaka kugira ngo uteganye gushaka icyakabiri ushobora gusanga uri kiriya cyari icyambere nasobanuraga ahubwo icyakabiri ushobora gusanga umuntu ari nk'indaya ukuntu indaya ukuntu none si indaya ntabwo ivuga imyaka yayo oya tisoko icyo kiranyagisha uri semuhanuka niba uri semuhanuka ugomba kuba ufite umwana muhanuka nangwa se iso yitwa semuhanuka ukaba uri muhanuka none se ubona agafaranga afite nk'imyaka ingahe ugera imyaka mushaka iki se namubyaye kugira ngo mumarire iki se njye kumujyana ku ishuri bita abakuru barebaga ikirere bakamenya ngo imvura igiye kugwa cyangwa izuba rirarasa naye nk'umuntu mukuru abangaba rero abangaba nubwo yigira umuntu w'umuhanuzi agashaka guhanura abeshya aducangacanga navuga ibya filime ye iriya rya zina ribi numvise n'irindi rya Sara naho ubundi ibindi ibyo babiri filime ya Sara yo ndayizi ibyo ntabwo ari impanura yaranditse yandika neza bava kure ni filime ye yarabyanditse donc kwandika les écritures ne vaut pas ce que tu veux appeler des domaines en dépit de définition nuvuga ngo rero we yaranditse mu bitekerezo bye hari undi nawe ushaka gutekereza babakure akayikora gutyo ntimuhire kuko ngo niba ushaka kugira ngo ushinge ikirenge mu cyundi uragenda akakwigisha nawe undi gihe wigaringa ingendo y'undi uratagataga nk'umuntu unyigana urugwango muri make akwegera kugisha inama ibyo ngibyo byombi nabyo agomba kubirihira ntabwo ari ukunyegera gusa kuko kunyegera ni porte kuma dore ko abantu babwira kuri corona ntibegerane ajya nyegera kuma wamenya turutse wamenya iriwe wamenya yaraye Kanyombya rero uri kudodadoda cyane urukura ibintu bibiri byamunane nibi imyaka yanjye ntimureba kubaho kwanjye kurya ndareba amena agashaka ibyinda cyane ibyo ni iby'abariye abarira uburaya hari abaryoherwa n'uburaya bafite uburaya ariko nabyo simbizi sinzi ukuntu umuntu ashobora kuba ari umuntu ugaragara umuntu ufite ubwenge umuntu ushobotse umuntu wubashywe w'icyubahiro akaba ashobora kuvamo indaya ariko rero hari bamwe bavamo indaya kandi babeshya hari umupasiteri baherutse gufatira hariya asambanya umukristo ngo ni muri corona ngo bari guma mu rugo ibintu nk'ibyo nawe rero natubwire njye ndumva ngo bishop urashaka nkubwire umuntu kugira ngo azabe bishop bigomba iki bigomba kuba afite ngo abinuri niba ubivuze saba niyo zaba inturi reka Kanyombya reka tugende ku murongo kuko nuyiharira ijambo kuko hari ibyo nshaka kubabaza mbere yuko mutangira kuganira hagati yanyu noneho ari ejo bundi hari umugabo i Rwamagana twabonye n'ifoto n'inkuru yaranditse ku bitangazamakuru umugore we ntabwo tuzi ikintu yakoresheje ariko yakebye gahunda y'umugabo kubera yuko umugabo yakebye ubugabo we kubera yuko umugabo Kanyombya reka tujyane rero utwo byasobanutse twabyumvise sinzi impamvu rero kubitinya appeler les cochons par son nom
nta kuvuga ngo yakebye gahunda. none se ubugabo se urabyapele nuko ngo turi kuganira n'ikiganiro tushaka kugira ngo duteze imbere igihugu cyacu tuvuga kuri kuko abantu babeshya naho twakomeje wasobanukiye abantu batume babeshya bimbwa kubeshya uri umugabo uhagaze ufite ubwanwa ufite incyakwa ukagira ubwanwa budasobanutse ukajya yana ukajya ngira ushaka kugerera vugisha ukuri. Imana yakuremanye gahunda yo kuvuga ukuri, ntabwo yakuremanye gahunda yo kubeshya. Niba ushaka kubeshya ajya kwa Satani utandakaza ko ndangiye kuvuga sorry utagira gute ayo kanyo bakurekura ubundi upima ibiro bingahe irakara ariko uretse gato kucyuretse gato kucyutuma kanyombye kucyutuma kanyombye yikarakasa nka urakara rakara oya raka uraraka nandi biro 30 pima akabango gusenga kweli nyine rakara hari umudayimoni witwa no gukubitwa Bibiri avuga ngo ibitugu by'abapfapfa mu bihati inkoni urumva n'ubutaduha umwanya ngo tugende ijambo kurindi wadahikanye dore nge yihumurizo yumva abaye umuyisilamu bishop muzima niba mu bayisilamu bavandi bari kutuba kuri uyu murongo turi kumwe na Bishop Gafaranga niba Imana iri kiganiro cyiza kiriyose ngaho mbwira wari wabona umunsi numwe umurokore nangwa umubishop avuga ngo wallahi bakbar ibi bintu ni imitwe waretse ngakubaza ikibazo nari ngiye kubaza ukatubwira nubwo ngo uwo mugore yagize gutya ahita akeba nyine umugabo we kubera iki ngo umugabo we nago yamukoreraga gahunda bivuge bisobanure nago yateraga kabariro neza oya ngo yari amaze igihe yatagatera gunda reka none mubabarire ngumbwire nubwo ambaje ibibazo bimwe na bimwe nashobora kuba nagusubiza kubera ko ngiye mfite uburenganzira busesuye gutera kabariro nzi ko imbariro bazishyira kunuza ku kibambasi bagahoma imbariro gutera akabariro sobanura icyo yanze kumukorera bajya gukeba ubwo busabwe bajya gukeba iyo sexe ye mu gifaransa kanyombya na sexe in English this one when I want to can you go to explain me the sex in English or to explain in French sex masculine or feminine nukuvuga ko yagiye gumukeba sexe azira ko atagomba atakoraga akazi k'abagabo none urashaka ko reka Bishop Gafaranga sobanura ibyo bintu ndumva nawe ashaka Gafaranga wowe kiriya kintu wenda ushobora kuba inkuru utarayibonye cyangwa se warayibonye ariko kuba byarageze kuri uru rwego buretse gatoya kuba byarageze kuri uru rwego ubifata gute ubyumva gute impamvu akenshi ibintu bigera kuriya n'ubundi akenshi nka kanyombya nawe ndabizi arimo aramve bari karabizi n'umugabo mugenzi wanjye akenshi burya hari icyo bita imbunda kanyombya arayizi akaba n'icyo bita amasasu ariko burya imbunda itaranyijwe ibinafite n'igiti burya hejuru ariko burya akenshi uzarebe kugira ngo imbunda burya akenshi ive mu rusasu hari icyo bita imbarutso urekura imbarutso bishatse gusobanura ngo kuba yarakase uriya mugabo uriya mugore yarakase umugore igitsina cy'umugabo ntabwo ruvuga ngo nicyo bapfuye ngo niko atamuhaga wenda ngo batakoraga segise nk'uko abyifuza ahubwo akenshi aba ari ibintu biba byaragiye biza umwe abika asitoka noneho nyuma hakazaza akantu gato ariko byanditswe ko aricyo kintu yamujijije niko nyine handitswe icyabonetse ako kanya kuko ntabwo bari gusuzuma ibindi bapfaga kera kuko muri aka kanya ndamutse nk'ukubise umuntu inguma agapfa bandika ngo Bishop Gafaranga yakubise umuntu inguma arapfa ariko ntago bandika umujinya nagize na kamere nagize n'amayere aho yahereye akenshi none urashaka kumbwira ko umugore kucyera icyo kintu yatagetinze nuko aricyo kintu gishobora kuba cyaramubaza kuko urumva iyo biba ari ibyo ngibyo aba yaramukebye urutoki cyangwa se ahandi ariko yatagetinze iyo cyaho hantu kujya kuhakeba akavana ubuzima hari ibyo wabaza kunose kuki kanyombye yakutse amenyo kandi hari abandi bayafite bangana kanyombye amenyo n'ubugabo biratandukanye kereka niba yaranze kumuruma okay kanyombye we iyo ngingo urayumva gute kujya ngiko mbizi ni ukuvuga ngo umugabo kubera sexuality ni ikintu gitandukanye no mibereho y'abantu hari ukuboko kurakora kukakora akazi kako buri mubiri ufite akazi kako urugingo umubiri ni umubiri nyine none se urugingo nk'ugutwi kwawe gufite ingingo sasa ngiko mbibona ndakubwira buri mubiri urugingo nyine ariko ni buri bugingo nuvuga ngo akazi kurwara ni ukwishima akazi k'ubwo bugingo nabwo ni ugukora iki
ni uguhura n'umugore ariko bitari guhura n'ibirenge ngo uragenda n'urugendo n'ibyo. none se n'iki umugore wumva ko byakagombye kuba yagiye guhura n'abandi biramurya kandi ruriya rugingo ni urugingo ruruta izindi ngingo mu buryo bwo kubana kuko ushobora gupfa ijisho. ariko we watubwiraga ngo dusobanure izo ngingo uri kubuganize. Oya none se ko nakubwiye ngo ubishobore ngo uri bishop wowe ujya guhanura ujye gusenga aho usengera ariko nakubwiye amasengesho yawe ntuyanzaneho n'abari kuri utangiye kuzimiza watubwira wadukanga wadushoraga noneho ugutwi ni ukumva ijisho ni ukureba kunsubiriza umunwa ni ukuvuga apana kuvuga ibigambo byose ariko guhuragura ibigambo nk'urya ibintu amazirantoki kumviriza hari abantu bavuga ibintu by'ububwa hariya hirya nazi nabwo ndakwereka ukuntu baba bameze ngo ibyo se ni wasekaga none wasekaga none bibaye gute niba ari isoni niba ari kwishima niba ari biki dukomeze reka noneho yenda kubiza ukuri ko ijisho rireba umunwa n'uvuga izo rirumuriza igituza ariko burya manibari kimaze kubona reka tugere ku bintu ayitonde maze mvuga kana ivi ni ugupfukama hasi mva katarangiye reka gere ku ure uvuye ku gituza ugeze ku mavi Imana uri bishop ngaho uvuga urwo rugingo noneho reka ngewe mbacecetse kuko ndakubashye bishop nabwo kintu maze kubona afite eglise benefice mondiale Benedicto benefice ngoki ntayo mbona mu Rwanda. Okay, noneho benefice mondiale none tubwira urwo rugingo niba rukuri umva ngiye cyashaka kuvuga ngo mwembi aba bagabo babiri bari imbere cyane cyane Kanyombya bikunaniye kuvuga urwo rugingo kandi uri umuntu w'umugabo barwita gute barwita ubugabo bukora ubugore. umuntu w'umugabo imbere ya kamera ananiwe kuvuga urugingo rukora umugore ko batubwira ko yavuye mu rubavu batubwira urwo rugingo umugore yava mu rubavu rwawe ukaguma uri muzima hasigaye nto buringanire mbese uwo mugore yabagana ndabwira ni ukuvuga ngo Kanyombya birakunaniye kubivuga ibiki ndakubwiye mu gifaransa noneho servageri letre noneho ndabivuze servageri letre turashaka mu kinyarwanda abantu bose bumva igifaransa alors ikintu cya service y'ibyo bintu c'est la sexualité c'est normal rero ntukajye dushora we wari kutubwira ngo c'est la sexualité donc l'union de la sexe masculin et du sexe masculin vis-à-vis du sexe féminin comme si on y va. C'est ça, on y va. Yeah. Et ceux qui comprennent. Ceux qui ne veulent pas comprendre, qui ne comprennent pas. Moi, je m'en fous. Ça m'est égal. Okay. Cool. Très bien. Gafaranga ndashaka wenda tugaruke kuri ku bintu bimwe na bimwe cyane cyane binagaruka cyane cyane umuntu ushaka amafaranga umuntu ashaka amafaranga umere igihumbi yishyure mu reka nta kibazo hanyuma noneho ikindi kintu cy'amatsiko nari ngiye kubaza Gafaranga cyane cyane amfashe ansobanurire Kanyombya kubera icyo adafite Instagram ari ikintu bita ndabizi ntago ari wowe ariko ndashaka ubwire ubona biterwa n'iki kenshi na kenshi ndabimubaza ariko ubona nta kintu abikoraho ni umusitari ni umuntu ufite izina yagombye kuba afite aba followers benshi Instagram anayibyaza umusaruro anamamaza anakora ibiki ariko ntayafite ubona biterwa n'iki izi ni imbaraga za karande ari no abantu baza ngo ndanamusenya ujya ushundi ugire yerekwa sha mane guha umugisha cyane n'ubundi hari imbaraga zitwambura ibyo twagakwiye dufite kuko hari umwana ufite Instagram ufite ibihumbi nka 300 atazwe Kanyombya nta nibu 30 afite uwo ni umuzimu nayafite na account uwo ni umuzimu umutsikamira urumva kuko ubu hari abantu bamushaka bakamubura kandi bakamuboneye kuri urwo rubuga yewe niba nyoko kuntumye simbizi ngenda kwiyamye ngo abazimu none se none ni karande yahe ubundi urabona ariko aravuze neza aravuze ngo ari imbaraga ugomba kuvanwamo izikwambura ibyo wakagombye kuba ufite nk'ubu nanjye ejo bundi ndende nagize ikibazo kandi namushakira inyungu zunguka byihuse nomero ye na telefone yanjye yagize akabazo nomero ze ndazibura naje kuzibona nyuma byarenze yakuyeba yarafite nka Instagram aragiye nkamwandikira imboga isangavuga ati Kanyombya mpamagara tuvugane ariko kubera ko wa mudaimon utakwifuriza daimon ubutinda gasani bwe urabona reba umutindi ufite we reba ngubwire n'umutindi ushinde twari turi kumwe hasa tina tonde uretse gato buyimwatse
umva umuzimu wa mbere hanatereye ngo we mwatsi umva se uyu mutipe uyu nguyu munyumve ni kubabwira uyu mumurebe ariko Kanyombya tugaruke kuri iyo ngingo ikina Instagram ni umudayimoni Instagram ndi umudayimoni oye niyo ufite umuzimu ndi umudayimoni ni social reka kuzana ibintu nk'ibyo ibigambo bye ndabyanze n'amasengesho sinzi unusundi zo ngabazimu mfite batuma bakwemera ko ngusenya ngenda gusengera nanjye ndagusengera turebe sasa kimwe kuri cyo upfukame hano nintamanuka nkakumanurira reka nkwereka hari ikintu kirutaruzi ari ikintu kirutaruzi nge yo sindi bwikwirarireho fite ntwari uyareka ibyamwuka wera afite ntwari bivuga ngo nibyangana nagusengera ngo upfukamyeho cyagenda ndagusengera nkuko kubita inkonje mu mutwe uri gukora bya bintu by'uriya munyamerika batsika abirabura ku izina rya Yesu niko Instagram ko ntabifite nge Instagram ndayimurika mu riceno yanjye ejo bundi ndayibura no siyo ni kapano ugiye kurocinga aho kumva byo urumva umuzima afite cyane yanjye ni danje muzana no telefone nyigushyiriremo twite tuyita gute hano abantu bareba bahita baguha kugira ngo na Instagram na account yitwa Kanyombya zibaho none ni abariza abandi bantu bamwitirira ntabwo twahita Kanyombya amasengesho y'umuntu ndabanza nyegamisha uruhande yegame ariko cyo nzi cyo turabasitari batanye gutera imbere abangaba ariko apana ngenda atembere kubakara na nicyo cyo bashaka kumuzamura kuko ibingi bavuga ni umwuka wari umutagatifu umumanukiramo kuko ari kumwe nanjye ari imbaraga zanjye ariko Kanyombya agiye kumera nka wa mugabo wishyize hejuru ngo wabonye Babiloni yanjye niyubakiye Imana ikahita imwereza kurisha umwana n'umugabo ararebye ngo imbaraga ngo none atangiye kunyita inka nimunyumvira ngo barasenga utangiye kwita umuntu w'Imana umuntu muzima uhagaze ku isi ngo ni inka arabisha burya n'abadayimoni siko bajya babasha kumenya Imana hari ubwo Imana yaje arababaza ngo ubwo bari mu butayu ngo mwari ngo muvuye abadayimoni babwira Imana ngo kwe turimo turazerera arabwira ngo mwabonye umugara oya iyo ndi story hari ahandi babonye umugabo bita uriya Yona agari Yona uyu nguyu oya wishimishije urujyo bamwita Yobu niko bahitaga ngo ho mwaziraga mwabonye umugaragu wanjye Yobu buryo anyuba nkorera neza ukuntu wese amubwira ti Yobu se yaburuzwa n'iki kukuba nge ngubwire se ita n'umwana wanjye Yobu ibyo bintu uvuga byose nta gaciro byawe ngo Yobu nuko urugero rwose urafata kuri Yobu ngo njye kurisha ibintu nk'ibyo none kuri kwishyira hejuru nawe ngo mwuko ndimo ngo abonye ngo azamuwe n'uwawe n'imbaraga ufite zanjye mfite ibibaho kuko ndi umusare wa mbere unutse uruwa ryari we umusitari ufite abazimu ibyo bimaze iki mutugane uyu umusitari ufite Sara ndashaka kwizamura izamura ni filime ebyiri afite agiye gukora iya kabiri namaze kumenya n'amabanga ubuse nk'ubu ngubu ko agiye kunyinisha agiye kumbwira ngo zamukinire kubera ko maze kuvumbura ko akangaka kavuka iwacu gafite weakness akangaka kashobora kuba ari akavandimwe kanjye kuba bagera i Kigali ariko wabonye umuntu amaze gukira bagera i Kigali abavandimwe bahita bavuka yewe mvukanye nawe ryarisha wowe ukivuga ngo papa wenda umunyaruhango mutuma ntabwo nabaye mu ishyamba polisi aya ni amafaranga noneho akaba ashaka kujya nkuremera iki yewe nkuremera iki kiri gutuma unyita umuvandimwe ko ndabizi mujya mumbabaza urayamura afite ndabizi ariko atampaye amafaranga angana n'ibihumbi 300 ntabwo nabona ajya muri usaba nabi rwose urashaka ngahe usabye turose imodoka ko bakuye turamira ukanga nise ko urashaka ko ngwaye imodoka ndakubwiye ko wazi turamira nanjye ndashaka 3 bitatu ntuyarenze ni cya 10 cya miliyoni 3 300 ni cya 10 cya miliyoni 3 ushobora kuba wagira gutyo ukajya kuri zacutv.com ni website nziza cyane hano mu Rwanda ikugezaho amafilme nyarwanda ushobora kuba wabonamo filme yitwa Indoto ni filme igezweho nziza kandi ifite abakinnyi bashyashya kabisa muri industry iyi filme uyibona kuri zacutv.com cyangwa se kuba wa downloading application ya Zacu TV kuri Apple Store cyangwa se Play Store ubundi ukajya wenjoyinga cinema nyarwanda ku mafaranga atarenze 2,000 gusa ako Kanyombya muri Bibiliya niye verse igigufasha cyane angeje muri Bibiliya ubwo uyu mugabo rero buryambane okay tuve muri Bibiliya ko ndabona ngende gushaka byibura hano rubwiyumve ukajyamo neza okay muri showbiz ukunda iki aranyemera ndakwemera kuko umvuga nabi ntabwo ndi bugwa biragaragara ko toka satani biragaragara ko nibuze gafaranga kuva cyagiye twari kumwe yagejeje kuzamukira hariya kandi akazamuka neza
ariko abandi ni amabandi ni abajura ugasanga umuntu uramuzamuye akakwibagirwa burundu burya ngo nta rutugu rukura ngo rusumbe ijosi ariko rero ugasanga we arashaka kugusumba kandi ikomoko y'ibintu arabikomora hehe kuri wowe. Kanyombya wigeze uba mu cyaro? Wigeze uba mu cyaro ndakibona ariko ntabwo nabaye mu cyaro. Umuvunde urawuzi? Umuki? Umuvunde ni igiki? Ni umumbati w'umuvunde. Shoboranye kuri ibyo bintu si ngubu uravuga ikivunde? Ikivunde ni igiti burya cyavunde. Uravuze ngo umuvunde ngira ngo ni umugabo witwa Muvunde. Oya urumva rero niba Kanyombya atazi umuvunde ngubu nk'abantu baba bari hafi ye bakiri batoya bamenye umuvunde. Ibyo nibyo urumva Gafara ibyo ngibyo abantu bariye nabi. Yongeraho bishop kuko ntago ari wari inyisero tangira kugabanyiriza titre imbere y'abafana. Bishop ibi bya bishop rero nibyo ndi kwanga kugira ngo uze kwisobanura. Mumbariza ikintu wenda cyane cyo mu cyaro twumve nimba ari ikintu yaba ariko sinari ntimumbaze ibintu bibi kuko kumbwira ngo umuvunde uraryoha ariko uravuga ngo ni wariye nabi shaka nkurebamo inzara ni gute ubwo wasaba dusaba abantu abatindi ntago bakagenda ajya kumenyesha ko iyo taye yawe abakire si abantu ni abatindi pe burya abakire barabaye abatindi abonye afite imodoka none se ureka nkubaza icyo sasa reka ngwire wakira gute utarabaye umutindi ako buriya modoka igutuye hasi ugapfa wavuga none se gupfa byishe nde kuko ibera mu nzu oya gupfa byishe nde mbwira umuntu gupfa byishe mumpe umwe ibyishe urupfu ni oya wimbaza nta kibazo bagisubire mwerega nuko na moto nayo yagutura ni kubera ko nta moto mfite nayo ifite yari yanyishe none se iyo umuntu aryamye ntagapfa yaryamye wowe uryamye urapfa umuntu aryama agapfa ivuge ngo gupfa nta muntu byishe ninde urugero rw'iwanyu ninde wapfuye aryamye agapfa ni benshi ni benshi niwe usigaye niwe usigaye uyu wese ntuhari bariya bazi mu Kanyombya reka noneho ukuntu cyo nshaka hari ibintu byinshi nshaka tuko tuganiraho ikibazo nuko ndi kukubaza bimwe aze tukuka ngoze kukucyuzana kiri katube tugwaye mikoro undi Kanyombya dore nimwe muri showbiz mwamworoye cyituma cya kindi ubona mu kiliziya nangwa mu itorero basenga ukajya ko umuntu ngo kadonzanira ya nkoni sinakubwiye nta bwenge bagira barasa aya go big habagare tabakali habagare ibyo nabibonye mu nari mu Barabu nabo abantu b'Abakristo b'Abakristo nabo baza se nk'uyu usenga kuriya abatombekera Imana abayikanika nibiki ukajya kumva nangariro ngo haleluya twese tuti amen ngo para hamagade halanje sinchi baraka paka tibile bira nibiki ibyo bintu nibyo kubeshya hari ibintu nge mbona umuntu atakuguye kuri ntabwo watura hapana bira no kuririmba hari wavuze ngo harya ravuze ngo arabize zuwa ya kabide duwana ngakabegera ngo harya mwita kugiye kuvuga nka ya masengesho ngo akabizu akakabide duwana ngakabize zuwa ya ko numva ari bimwe go bimwe n'inyarugenge zibintu ngi oya naye uribuka Petero ngo kede duwane zuwa yana ibyo ni ibintu nibidashoboka ngo bajyaga kubamba Yesu ubwo bajyaga kubamba Yesu Kanyombya ari ibyo we usiba kubibizi shakara paka urero wowe ugeze mu gihugu kinjije warya amafaranga ugeze mu gihugu kinjije warya amafaranga menshi ngo shapara kapaka diki uruvuga ngo mu buzima se wowe ibyo ntago bizi cyangwa uri kwijijisha babonye yinyegekera bavuga ngo ni ukuvuga mu ndimi mu ndimi Kanyombya uzi indimi zingahe sinabikubwiye ko nzi indimi nyinshi French Swahili India Chinese n'izindi ndimi ziri siko nkurusha indimi ngewe mva nkubwira izo nzi n'ubonye bapakara itonde se urwihene urwinga zo zose ndazizana naziriye no kumuka urwimbwa ntarwo ariko se wamenye urwihene zose ko ari sauvage wowe nta nubwo uzirya izo ni domestique genda nazirya indimi rero sauvage guhuma mbasa nkubwira indimi je domestique ningo ni zo mu rugo sauvage ni nyagasozi ni nyagasozi garabizi ni nyeshyamba apa ni nyagasozi noneho hakabaho ihene urumva ko uzi kuvuga nk'uko na ejo bundi nzabikwereka mfite abantu banyu mfite class ngiye mfite abantu mfite nta nabo nigisha mfite bamoka bavuga nk'ihene nzabashyira kuri okay tubwirira abantu bari kureba X large mu gishinwa bakore subscribe abavuga X large bakaba bayireba bakavuga ati twishimiye X large mu gishinwa nkababwira ndeka mbanze masuje niao urumva ndabasuje nkuko nakusuza nkababwira push kugira ngo
koreye Push, neza push. ariko numva ariko do push ntacyo ntabwo ari igishirwa noneho Babwira subscribe. nushaka mbwirira abandi bari mu Bushinwa ariko diaspora iri mu Bushinwa nkabwira sunche sukariche bakansubiza barabara che nangwa niba batari tayari babwira bakore subscribe ureke kubitekereza nashaka kubwira ngo ntacyo nati ukumbwira ibyo njye icyo nakubwiye badusabire none bakore subscribe ariko mugega ni hatari nabwira ni subscribe barayikora ko bamaze kunyuma babwire shumenya subscribe hapana acha pale kianga uyu mwijya shaka ndakizi mubonye kora basi babwire mugine na master la master ariko kucyo mpimbira kugira ngo uvuge ibyo ntavuze ibyo ngibi navuze ahubwo yongeraho ngo utazi ako cyashimika no kugira ngo uvuge ibyo utazi nanjye ibyo ntazi ora uzivuze ibyo ubwo zivuze ibyo utazi umbase bishop gafaranga yutarishyeho ntabwo nari gutuma uvuga ngaho uvuga uranyubashye ntabwo ukena akanwa kawe noneho uvuga ngo ubu ngubu aravuga ngo arambaza ngo mvuge ibyo ntazi namusimbazi muri ibyo ntazi akira binazi n'ubundi bivuga ngo iyo uri kuvuga ibyo utazi buri kintazi genda mazi ntiduhuriye aha n'abariya n'ibyo ntazi ntacyo uretse gato ntacyo dupfana aha mbere ya kamera ahubwo wenda kuko ari abantu ntacyo dupfananye nawe ibi bintu rero ngo kunda kugeza nk'uko wikunda kunda abandi voilà ni nk'ubu nyine gafaranga jewe ndashaka wenda ugira ikintu uganira na Kanyombya niba ari kumubaza umubaze kuko njyewe oya nta kintu mfite cyo kubaza Kanyombya ntacyo nanigiye kubaza sasa yes akira microphone okay ndagushimiye urakoze shimye ko kugeza ubu ngubu wabaye umugabo kuva igihe twahuriye tuganira turaganira kumuremera yari asanzwe aremwe niba ari ikibumbe niba yararemwe simbizi ariko nzi ko yavutse noneho ubu ngubu uravuga iki kuri iriya filime yawe mbese urayiyumvamo ute kuko imaze kuzamuka byo biragaragara hamwe na n'iriya yindi niba ari bava kure na Sara urayibona bizakugeza ku cyungu aho ugeze mbese ikintu maze kubona kuri ano mafilimi yombi hari bava kure cyangwa Sara nkuko Kanyombya bivuga ni amafilimi mbona ashobora kuzatuma tugenda duhura n'abantu bakomeye kandi burya hari umuntu ugeze kumbwira ijambo rikomeye arambwira ngo hari ikimenyanya nkunda kubwira abantu cyangwa reka nzakivuga ubutaha okay ntujajwe nangwa uvuga amagambo atashobotse nangwa se atakurimo uzayavuga ubutaha reka mbanze ndacyakomeza kubaza kugeza ubu ngubu ni ukuba ko nge muri gahunda mvuga n'abanyaburaya cyane bakambwira ati se Bishop Gafaranga ni umuntu dangere ndabona azamuka kandi tukabona filime ze ziryoshye ndashaka kubaza muri filime y'ubutaha kuko tumaze kubyumva mu bantu bavuga ngo filime y'ubutaha ugiye kuyikora nkanjye nk'abandi umufilmeka nk'abandi umu acteur wantekereje ute urareba mu bitekerezo byawe ushaka kunganisha muri iyo filime Kanyombya ntabwo ari ukuvuga ngo nkurebye ubu ahubwo nkurebye kuva kera ndi n'umufana wawe nk'uko nabikubwiye kandi njye ndi umuntu ubikurikije ndamureka nta kibazo ntobe kuranye n'umusaza cyo ndi kubana namaze kubana ndi kumuha hiti ngo tobe kubera ko maze kubona ndi umufundi ngo ndakomeza kumutwa ngenda ni umufundi sinigeze mfata n'umwuko ngo nubake inzu so kangureka nkurangirize Kanyombya gusa turune gusa nicyo navuga mu bintu nakundaga tuhere nko kuri mu bantu bose ubona muri filimi zanjye uhere ku Ntare y'Ingore uhere kuri Gasasira uhere ku mubyeyi bita Kankwanzi bose bari kugaragara mu mafilimi yanjye na abantu nafanaga ngewe ntazi ko nzaba n'umuntu uzakina filime uzababona so iyo bivuga ngo rero ngewe nimba narafanaga umuntu nyuma nkaza kugera ku rwego nakoresha wa muntu nafanaga byaba byiza kuba warakunda yes dukorana yes ariko byose tuhabyakira gutyo kuko nta kosa kuvuga mamagaye Kanyombya akazagaragara muri filime yanjye iri imbere uko byagenda kose twaba dukoranye cyangwa se ngukoresheje hagati aho wenda n'ikinyarwanda kigorana okay nge ntabwo ushobora kugora nk'uko uvuga ngo ikinyarwanda kiragora ariko ikinyarwanda ntabwo kigoranye kigora injiji zidafite ubwenge zigasobanukirwa injiji zigasobanukirwa uzi gusubiza neza aho ngaho niyo utangiye rero kujya muri Kristo neza none ni ukuvuga ngo waranekereje abo bantu numva wakoresheje ndabazi usibye ko j'ignore un peu de temps un peu de jours tumaze iminsi tutabonana kunekereza urumva ufite
ekonomi, ufite amafaranga yo kuba uzampemba kuko uri gukwepa gukoresha kuko izo filime ni izawe ntabwo ari izanjye. Niba ko nindamuka mbikoze nzaba ngukoreye neza nk'ineza nikoreye nangwa neza nakoreye abandi. wowe umuntu kugira ngo agwagurutse oya ntabwo akanyorirwa yavuga reka menyaretse bitari ibanga atazagira umuntu ashobora kuboneka umuntu akantera icumu kubera amafaranga umaye bita nzaguha ugasanga barakuraririye. Gusa icyo uzazi Kanyombya nkurikije aho Imana yadukuye naho turimo iragenda ituganisha, reka dufunga urumva ku kayaga agenge kuko ushaje ubwo mu nzu yawe harimo umuyaga, ubwo turafatwa imiyaga. Bishaka kuvuga ngo rwose Kanyo wigira ikibazo cy'uko nzaguhemba, uzaguhemba kandi Uwiteka yagize neza rwose, uzaguhemba neza. Okay, ni byiza na bagenzi banjye mwakoranye, ngira ngo ndumva harimo abo bose bavuze hejuru, abo urabazi, ngewe hari abakinnyi beza sinyeneye kubabara kuko hari umwe wakoresheje, hari wakoze ku cyumweru, wakoze kwa mbere, kwa kabiri, kwa gatatu, ariko ngeweho ndavuga ni ni muryoherwe na gafaranga uburyo mwakoze filme Sara, mwakora na filme uriya mutindi, iriya zina ry'igitindi ni bava kure, ni ry'igitindi, ntabwo nakwita umwana wanjye bava kure, uzabirekera kwa jina la Yesu. Oya none uzame mushiwe mwereke nta kibazo. Ubu ni sibyo navuga ngo ni umusaza ngo nimpamvu atavuga imyaka, erega buryo ugenda umuntu umukururuka mu ikibi nuko umurimo wawumvise nuko ushaka gusanga nari akanapfu naho nkariye nkafata abana banjye afite mushiwe si muzi, ubu ntabwo agomba kusobanura ukuntu tuvindimwe kuko kubindimwe nanjye birakomeye. Ngomba ari ikintu mbaza se, ngomba kufite icyo bita descendance yanjye nkuko nanjye naho ngeze mfite abana, ariko abana niba tuvindimwe naho namuvindimwe noneho ngongoke des acceptions uravuga ngo ndi mubyara uriya mukobwa wawe ushaza ngo nguswe wa moma nka ibyo birakureba niba mutangiye ibyo ngibyo mugiye ahubwo mugiye gusara ngo mutangiye gufata abantu babandi gutyo ngo mubyara wawe ibyo sasa icyo namubazaga nicyo namubwiraga birahari inkanika nawe nukuvuga ngo bariya niba baragize icyo babona ukaba barahembye neza, nicyo gituma bishimye bakaba baragiye kandi bakazagaruka mugakorana. Ngewe numara gutekereza kuza kunyinisha uzabanze unonosore ukore bageti yawe uvuge ati hari acteur mukuru ugiye kuza ambwira icyo yifuza ku giciro, agaciro n'amafaranga, ubwo ngubwo nzagukira kuko ni mu rwego rwo kugira iki rwo kuguteza imbere no guteza urubyiruko imbere. Uvuze kugukinisha ari amagambo tuba twifuza kubabaza cyane cyane nk'abantu bakuru kugira ngo mwadusobanurire tuyamenye n'ikindi gihe tujye tuyakoresha nk'uko bikwiye. Iyo umuntu avuze kwikinisha abavuze iki? Kwikinisha rero ni ugufata sex yawe, ugafata ubugabo bwawe cyangwa ubugore bwawe kugira ngo utavuga ntabwo ari amagambo nyandagazi utarenza, ntabwo ari bo byumve, babyita gusura tarapo. Okay, ibyo ngibyo ni ibyo ni iby'ababishop. Kwikinisha ni ijambo ry'ikinyarwanda. Kwikinisha we vuga ko ari terme babyita nyine gutera akanyamerika. Ibyo ni iby'ababishop. Kwikinisha ntabwo ari ijambo ry'ikinyarwanda. Niba uvuga ngo uriya azankina kuki wumva ko kwikinisha biba kwikinisha tushaka kubivuga mu rundi rurimi, c'est prendre votre sexe. No. Ni ugufata urumuga kwikinisha n'ibyo ngibyo nicyo bisobanuye. Mbese ni ukwifuza ugakoresha igitsina uretse ukaburiya wenyine uri kwikira wavuga ngo cyangwa niyo wafata ikarita muri kwikinisha, ni ugufata igitsina ukagikinisha. Nawe ukangwa kudusobanura, ndashaka kubisobanura mu kinyarwanda ngo abatakizi n'iki ninjishi kwikinisha ni ugufata ase waretse kugaragura umusaza nk'uri ku buriri nangwa uhindagurika nk'urwaye, reka mwuvugire muzabe garagurika n'usobanura ibintu utazi twavuze gukoresha mu buryo ugaragaza ko uri kumwe n'umugore kandi utari kumwe nawe. Nicyo gisobanuro cyo kwikinisha. Wakinisha ubugabo bwawe cyangwa ubugore bwawe. Gafaranga ari kubyemera. Ntabwo sinzi ikinyarwanda kandi ukanyombya akarashisha wabumvise. None uzikinisha. Ngewe nzikinisha kandi Kanyombya ari kusaba akazi ko kumukinisha. Ngewe nzagukinisha. Gakinishwa n'ipyisi.
njyewe ariko yambwiye ntabwo nyatsa ntabwo kanyakiye imbere y'abantu ngo ashaka kuvuga akazi ko mu rurimi rw'ikinyarwanda uko wumva gukinisha hari imikino itandukanye noneho gukinisha gukinisha filime kwishyira muri santima abumva santima kwishyira muri santima sexuelle noneho ukagaragaza ko ukiyumva ko uri kumwe n'umugore noneho nangwa umugore akiyumva ko ari kumwe n'umugabo nk'aba bandi buretse mbikubwire noneho ngiye kukubwira hari abantu tugiye kuvuga nka RSB ibyumve neza noneho ubwo ngubwo tugiye kuvuga hari umuntu nzi w'umuzungu twabanaga n'inshuti yanjye akaba yari afite mushiki we akaba ari umuntu wanywaga ibintu by'ibiyobyabwenge noneho agakunda icyo bita sexuality agakunda abagabo agakunda igitsina gabo sintinya kubivuga noneho aragenda anyereka mu ivarizi ye aranyereka yari afite ikintu cye cya elegitoronike kimeze nk'ubugabo ngo baragikoresha c'est normal agomba kuba akijomba ibyo birumvikana ariko rero ni ukuvuga ngo ibyo ngibyo ni nko kwikinisha ariko kwikinisha rero ubwo ngubwo ni mu iterambere mu gitsina cye ni mu iterambere ibyo ni iterambere ariko tubaye gukinisha amakarita nta wundi muntu mukinana uri wenyine wavuga ko uri gukora iki baba bakina amakarita noneho gukinisha igitsina ntabwo ari amakarita baba gukina bari benshi uri umwe umukino w'umupira baba bakinisha oya uri umwe guhaye ikarita waba uri kugira gute ushobora gukina amakarita uri wenyine ugakina ntuza iyo bita babyita gute ikinyarwanda niba ari BM niba ari ibiki simbi babyita kwikinisha oya ntabwo uba wikinisha babyita gute uba wikinisha amakarita ariko kwikinisha sexuellement wakinisha igitsina gabo cyangwa igitsina gore ari ikibazo cy'ina none Kanyombye ntutinye kubivuga ko nanjye ndi na muganga ntabwo ndenze deontologie médicale ngo ngenda amabanga ndayavuze yose ariko ntabwo ahubwo babyige ko kwikinisha ari bibi kwikinisha igitsina cyawe ni ukwiyangiza uzi ko ari c'est qu'on appelle s'affaiblir kera ushobora kurwara indwara zirutse ku kwikinisha kera ushobora kurwara intege zigacika zacika wagera igihe cyo kuzarongorwa cyangwa kurongora ugasanga ugize ingaruka les effets secondaires ama effets secondaires uri kuduha science turakubaza n'ikindi kibazo cyane ku bintu biri guhitinga hano hanze bijyanye n'indirimbo wenda zisohoka ukajya kumva ngo ni igishego turashaka kudusobanura igishego ejo bundi naganiriye n'abandi bakinnyi b'amafilme ndababaza ni igishego ni iki umwe aravuga ngo igishego ni ikintu umuntu akora yiherereye cyangwa se bakora biherereye kenshi na kenshi nicyo kiba ari igishego ikintu udashobora kuvuga muri public dusobanura igishego ni iki igishego uzi ukuntu umuntu aremye urumva byarangira ukavuga njya ndumva indirimbo imwe baririmba ngo bakaremba umukondo ni umukondo w'umukobwa tuvuge ukaza kumva ngo ukuntu umuntu aremye munsi y'umunwa nta kananwa gahari ntabwo akananwa gateye mu gahanga munsi y'umukondo hateye impwemu c'est normal noneho wamara munsi y'umukondo ugeze kuri sexe justement utangiye kugera ku bishego utangiye kuvuga ikintu kiziririza kuko twubaha icyo kintu kiraziririza birazira nkuko bizira kuba wasoma nyoko bukwe ukamuha umunwa bizu ziriya bizu zirahari ushobora kumuha bizu nibyo ariko ntuze kumuha icyo bita tirer la langue tirlange ibyo ngubwo bugiye ahandi nuvuga ko bushaka icyo ni igishego nangwa se nko kwita amabere y'umukobwa ukayita ko ari amadenesi ni igishego kuvuga ayo mabere ntabwo ushobora kuyita ngo ni umupira kabumbu ntabwo ibyo icyo ni igishego uburengeje kamere ya muntu urengeje ni ibishego kwa kundi ngo sebutimbiri umwana arantutse nanjye namutuka
ngo nyoko aragashahurwa biriya urumva nyoko aragashahurwa kandi ese gushahurwa ati se icyo ni igishego gushahura umuntu ni ukumuvanaho sex kumuvanaho ubugabo bwe nk'uwo muntu wavugaga yashahuye umugore y'Rwamagana yashahuye umugabo yaramushahuye icyo giti zire ni igishego nyoko aragashahurwa urumva ko indirimbo hano hanze umaze iminsi wumva ukumva zirimo ibishego ni nyinshi ariko rero ntabwo nayo ntabwo ibere rya bitomati ntabwo rya bitomati ugize neza ko birima guri ntabwo ibere rya bitomati ibere ribiye itomati ni ukuvuga ko mu mwanya ryashya rikaza guturika nangwa rikabora bagizweho ariko rero izo ndirimbo ntabwo ari ngombwa kuzitangaho urugero nangwa kuzirimba n'izabo urareba ko igihe zigeze mu gihe cye ubundi kuririmba bifite aho bigarukira ntabwo ushobora kurenza kamere ya muntu igihe urengeye kamere ya muntu ntabwo biba bitanga education definisiyo y'igishego niyo Kanyombya duhaye yewe burya ikintu maze no kubona igishega kenshi burya ngiye mbona kuri njye ariko ngiye titire hari nk'amagambo twavugana Kanyombya bitewe n'ikigero turimo ibyo byo ugiye kuvuga neza ndagufasha ariko hari umuntu wakongeramo hano twavuga aya magambo akabahindutse ibishego oya reka none mbikubwire neza nko tujya tuvuga ati ukora umusaza aravuze sha kariya kana shahure nyoko sha ibyo ngibyo ntabwo ari igishego ariko ku bantu badafite urungano bafitanye urungano nabyo burya ntabwo ari igishego ariko biba ari kuba empori ni ikinyabupfura gike mu kiganiro cyawe nawe ari muri abase mushaka kuganira gutyo uti sha gashahurwe gushahurwa no kubaho bakabanaho ibintu bakabibanaho usibye ko tunakuye ko ari kuvanaho igitsina bakagushahura noneho nkawe agashahurwa sha tuba tungana nangwa tutangana ariko igihe bigeze mu rwego rw'umwana kuba yarenza kamere ke ya muntu akabwira nk'umusaza gashahura nyoko mzee ni igishego icyo ngicyo gashahura nyoko mzee haze mu igishego cyari gushahura ariko uzi ko ushaka kugenda wari wabuza mayideno wenda yagwa uri kuvuga cyane vuga gake n'inyo gwaye ijambo kuko n'inyo gwaye byagucana komera amashyi gukomera amashyi agiye mfite sha yo iskigawe rwagihuta biriya bya rwagihuta bivuga byinshi uzi ko abantu baba bari ku meza bari kurya ugasanga umuntu azanye potaje ni n'imvugo y'ubusenzi n'imvugo y'ubugegera ntabwo nyikunda uvuze guhuta ntabwo waza mu nzu yanjye ngo twicarane ngomba kubwira outside gera ukajya hanze get up kubera ko ngo huta iyo sosi mwa huta qu'est-ce que tu hute mwiyo sosi iyo rwagihuta rero rwagihuta ngo ni igisimba kinini none se ine kitaryana niba rwagihuta none se ka rwagihuta kagahuta ni gatoya nawe ni karyana mbashaka nyo shani ni imbwa ziwanyu reka nkubaze cya gitwara kera hari ikintu bavugaga ngo ari ndabyibuka kera iwacu ngo niba bishop ngo cya giki n'ibintu binyuze mu matwi cyane byihuta cya giki umva muze yamaye gadadadra numvise cya giki umva uretse gato kera ndabyibuka ikintu bavugaga yuko umuntu wabaga utazi kwivuga iyo yabaga atazi kwivuga nyine ntabwo ari kuba bakicara mu bagabo ngo baguye ku nzoga bakwicazaga mu badamu cyangwa mu bagore wenda reka mbivuge neza kanyo uzi kwivuga nk'umugabo ibibazo kimwe nawe twari twagisubiza arambaza kwivuga nivuze nawe vuga ko nitwa Kayita ko n'ijoro yari Kanyombya ibyo ngibyo ndi ntagaruka abagabo bivugaga no hebe banumve nango yangahibaze kicumucomoze kadari mwe dushaka kugira umuco urumva nivuze yes ndivuga se kuntu umugabo guminka kuntu umugabo ya ariko ugara nivuge uretse icya gisubizo nagisubize oya rwagihuta niyo ushaka huta se yihutiye supu vuge vuge rwagihuta ngaho wose uri rwagihuta n'abari wisopanye ibintu kandi wibuka ko subiza rwagihuta wibuka ko wanyica urwasara unyegera rugo rurimo amenyo rwagihuta sobanura rwagihuta hari guhutisha yagucanze se ngufashe rwagihuta wahise ujya mu masupu
nyine byakunaniye uzi kuririmba iyo ndirimbo byawe ya windirimbishi urakomeza ngo rwagihutani komeza oya nge ntabwo ni uyazi gukina amafilimi ntabwo ya wakoze uzi nuko icyo nkora cyo sindi umuhanzi none se Kanyombya ntabwo uri umuhanzi iriya Sara wayivanye iriya filime wagira ngo ni iyo muntu ari kujya kuriya kabisa wetoka urumva reka mbwire numva baririmba nanjye ndaririmba sinzi na nyirayo ntabwo uzi icyo usobanuye ngo rwagihuta niba ari kuri we niba afite rwagihuta ku mubiri simbizi niba ari ariko rwagihuta ni igikoko kinini rwagihuta ni igikoko kinini wowe wakibonye ari satani yari afite nawe iki nge rwagihuta ndumva ari igikoko yari afite mu rugo sinzi icyo cyamunaniye nasubiza icyanjye Kanyo uzi kwivuga reka ibyo wagisubije none byamunaniye uzi kwivuga rwagihuta none se wowe uzi ko iyo rwagihuta mbajije ariko ndakongeye ko iyo ndirimbo ndayizi nuko ushobora gukomeza refre nangwa ngo nkore niba no wakiririmbe simbuze ariko numva kuri radio rwagihuta ni igikoko kinini kandi ntibambwiye ko reka Kanyombya nawe yibereye ubu ngubu shyiramo saa moyo rero katayibyina ariko hari ibikoko binini bitajyana saa moya ndaba nacometse phone Kanyombya bahita ajya muri beat ariko oya ibyo nabyo nibyo niba saa moya ari buze kuba yacometse phone nuko ko ayicaginga yamara kwicaginga akakubita ku gutwi agahamagara uwashatse indirimbo yitwa igare sinyizi aya Kanyo mu kanya wose uyindirimbira hari uvuga ngo igare ngo papa wanjye yamaye igare oya se nshobora ku izina rya Yesu ntuzi kubona izina rya Yesu igare n'izina abana bavuka bavuka ku babyeyi kandi bakaba abapadiri waguriye agaswi igare iso akagenda yirata ari umwarimu ngo umuhungu wanjye yabaye padiri yanguriye igare ibyo ndabizi none bije ya ndirimbo tuyikorera imigisi ivuga ati none umwana wanjye yampaye igare we niba nzi kunyonga nge ntwaraho mama ariko zikora byo yaba ariyo bazayitwara nyina atwara nyina ku igare Kanyombya ariko rero ntabwo ari amahano ibyo ngiye gutwara nyina ku igare ntabwo ari igitangaza mu Mutara se ntabwo ubona ko batwara banyina ku magare Ikibungo nibatwara banyina ku magare nyoko se agiye kwa muganga ugasanga nka kera twabona iterambere ry'ibitaro batwubakira ibitaro wafataga umukecuru ukamushyira ku igare ukamutwara ntabwo ari igitangaza ivuge ntabwo ari igitangaza ivuge ati yego rwashiga rwa ndongozi rwakubise rukubutuza ndazamutsa nikubita rwasongozi masanga umusaza ubashiririye amenyo mubonye imvi mbona zirataratse izitaratse ndamwejyana maze ngo mbese musaza ko mbona amenyo yakutse ngo nukaranyegera arambwira ngo umva mwana wanjye amenyo akuwe n'imisa akuwe n'imyaka oya nta ngegera ivuga gutya aba ni abanyarwanda ibingibi nanjye nshobora kuba rutukana oyavuga se vuga ati reka dukore igitaramo hano ukuri baze nshobora kwivuga hano ukumirwa ugatara ngaho ivuge aya ntabyo zi wa musaza ivuge kandi hari umuntu bi witwa nde muri mwene nde wakuru ibaze utaza kuba ariko murabona isirimiraga nimba umusaza nka Kanyombya no nibe yigende si uzabe deliver wayo ufite permis yo gutwara isi hari kwenda basi toka basi akira nditanda ngo isiraga naye uri umushoferi w'isi mana nkweretse Kanyombya nuko uretse atangiye gusenga ngo nkweretse Kanyombya unyereka nanjye ndamukweretse mana nicyo nkwifurije ko umpera Kanyombya weretse abasirikare bose bo mu Rwanda bakurebe n'uburyarya bwawe komeza usenge turi gusenga weretse polisi y'igihugu yego oya yinyereka rwose kuko impamvu yinyereka yo impamvu yinyereka indindira umutekano haleluya arewe amen arega uri umugabo ndanayishimiye cyane kuko ubu ngubu ze bana ndeka musengere dore ukuntu areba ndasengera bareba nk'imburiburi tu weretse Kanyombya nawe ndashaka ko abikitegerezo mu basaza b'abanyarwanda bakoze amateka nanjye nerekanye Bishop Gafaranga ibyo bya Bishop kwanza ndashaka kujya ngoze kusobanura bivanye ikindi cya kabiri nta bindyarya kuri Sara yakoze iriya filme Sara n'iyindi itani bava kuresha baze na ibindi filme byose biriho by'ibiwerewere byose ndakweretse ntizizanye reka umuntu mwase udasenga ubwo buri kumuvangira twakubwe ngo museye arimo arancomokora wari ucometse he none ibyo nendi fate uri kucomokora kuri rezo yo na mwereke Imana dusoze mwereke Imana Bari ramuza ahubwo umva Kanyo wewe
nkweretse ko menya imana kuko yirakuze. ugiye kunyita noneho na rya zina ryawe rya filime babimenya imana basekamana mukamana kanya ariko kuri murandakaza kuragaza se murandakaza bizina sibo mukubise ndakubita umuntu hano inyana y'imba y'ibishop ndiye kwinjira uzi imyaka maze nta muntu nuguranutse uranutse uranutse kanya uranutse yewe nyagasani we mbega umuntu warava we niko gusuriye shawe uranutse akira shanda dore munigisha kabuno shando bishop none arapfuye ni mu musenyeri haleluya kwihana ntabwo uvama ihana inyana y'imbwa ikorana na satani ngo ni hano yewe ni ibiki bibaye reka tube tuvuye hano yewe reka tube twigire nuko subscribe comment like na share